bikunda kuvugwa cyane muri fashion yuko ari washobora kuba harangwa imibare cyangwa se ibigaragaza umuntu ashobora kuba ari muri LGBTQ ukareba n'imisatsi wowe ubyumva ko nta kibazo ko umutipe yashyira imisatsi menshi akazishyiraho nta kintu wabitwaye ngiye gukorera hanze biragoye cyane ntabwo ari ukuvuga ngo gukorera hanze biragoye ariko njyewe indirimbo zivanze mu cyongereza ariko nyine icyo nshaka ni ukuvanga n'ikinyarwanda nubwo nyine ko murabona I am trying my best naje hano simwavuze ngo ntacyo mperutse kuvuga sinagiye mu mahanga niga ikinyarwanda Brand ukurikije urabona nka Eric Blaney aba mu cy'igihugu niba atari amerika uzi ko nari ndi kubitekereza bitewe n'uburyo wambaye swag USA genda umunyamahanga icyanzanye mu rwanda ni umuco w'iwacu no kubana na bene wacu kugerageza nyine nicyo je binezeza ese kubera icyo umuhanzi musaba gufata pause yo kugira ngo ategure ibindi bikorwa ntabwo ashobora gutegura ibikorwa mu kazi kariko akazi n'ubundi bagomba kubakora ni ukuvuga ngo music ntabwo do choice live n'umusarari bamwita ishimwe mano ubwo aherukano yitwaga ishimwe mano ariko yaje guhindura izina Brenda urabizi wasigaye yitwa Alec Blaney izina rishasha Brenda yari yavuze ngo nana mwanze waranyanze wahinduye izina wowe ni wabimenye ese nibyo wari ugikundana na wa wundi kumbe izina rya nana mwana wa washasha ni sawa cyane uriya mutipe nawe yitwa Vex Plains Vex Plains kabisa akaba ari umutipe w'umuhanga ndetse nakoranye indirimbo na Alec Blaney akaba ariyo mpamvu bazanye rero kugira ngo tubakire as you already know twe the choice live we support talents kubera yuko nicyo tubereye hano sibyo Brenda supporting talents and gushyira on Chris Spotlight nibyo bintu byacu mwari mumeze neza tumeze neza kabisa turakomeye turakomeye Blaney wagarutse i Kigali ryari se ahubwo maze ukwezi hano mu Rwanda hafi ukwezi n'igice ko wari ucecetse twari turi mu kazi tubwire se ukuntu akazi kawe kameze tumaze ubu nyine tumaze gukora album yose n'amavideo murabizi imbere naza ngakora ibintu byose bitandukanye ariko naje gusanga byoroshye ntanga ikintu kimwe ukagisoza nanga no kumuvuga ukakirangiza wamara kukirangiza ugatangira ikindi ubu nyine album yararangije n'amavideo twakoze byose twarabyiteguye niyo mpamvu nyine ubu nyine ntangiye gukora ibikorwa nyine na announcement hari indirimbo igiye kuza niyo mpamvu turi hano ni sawa cyane twari tuvuze yuko adakorera nawe arabyivugiye ko amaze ukwezi ageze mu rwanda Brand ukurikije urabona nka Eric Blaney aba mu cy'igihugu niba atari amerika uzi ko nari ndi kubitekereza bitewe n'uburyo wambaye swag USA sibyo nituriye Musanze Musanze nawe umunyamahanga Musanze mu myenda yambaye urabona akantu k'akanyamerika oya ndabonamo wabonye na gakondo ni motions ya oya motions nayibonye ariko ikintu noneho aba USA USA eya watangiye kuvuga nyine nawe urumva ko watangiye no kuvuga USA ano USA aba diaspora kenshi ese uzi ko iyo bavuze diaspora uhita yumva muri amerika apana kuvuga muri amerika none se abantu bose bataba Brenda ujya ujya i Burundi tumwite mu diaspora ariko aba yagiye mu diaspora uretse nzajya nkana jya tuve musanze nazumva umuntu aba diaspora i Kigali urumva rata they like ibintu nyine biri loko ibintu by'iwacu nyine ahita bisapotinga ako kanya so niyo mpamvu rero ako control kuvuga kuri from USA nta muntu wo muri Canada rwose wajya ku baranyica none Blaney iyo myenda wambaye niyo muri motion nkuko wabivuze muri motion umuntu wanyambitse uyu mwambaro ni umu stylist hano mu Rwanda bamwita Jenny Stylus ari kwambika abahanzi benshi batandukanye bariya ba Bruce Melody ba Bwiza nawe nyine twarahuranye nshaka ko dukorana nawe kujya nyine yabivuze genda umunyamahanga icyanzanye mu Rwanda ni umuco w'iwacu no kubana na bene wacu kugerageza nyine nicyo je binezeza none se ko tumugongo urashobora ko nari motion nta nyine ni Blandy afite brand zigiye zitandukanye ariko muri uyu mwambaro nyine twashatse nyine kuvanga nyine imyambaro kwambara costume biroce ariko nyine kugira ukavanga kiwacu nibyo nashatse iyo outfit ihagaze nkangahe iyo outfit wambaye ihagaze nk'amafaranga miliyoni zigeze muri zingahe ihagaze nk'amafaranga ukwiye kubaza stylist niwe ubizi bamunye imyamakuru ubungiza imana urahageze mbwira nsonesha gake kugira ngo nzamenye icyo nzambara ku bukwe bwawe ubukwe bwawe nanjye nabuzeho nanjye muza inviting kandi uzanyambarira nawe uzakwambarira iki se nk'umugarisodone oya
uzatwambarira se byo babu ahubwo re eh urikumva aho ni sawa cyane vex wowe nugambere nawe ugeze hano right yego wowe se umaze gushira indirimbo zingahe hanze kugeza ubu ngumaze gusohora indirimbo eshatu zifite video yeah ubu ngubu nani ndikwitegura gusohora indirimbo afitanye na Alec Bulan ndetse n'izindi projects zanjye nari maze igendeze kora ko nanjye ni nkaho narafashe pose y'umwaka ndi gukora ndi gutegura album yanjye n'ama video like right now navuga ko nanjye ari nkaho ari itangiriro ryanjye ubu ngubu niko navuga ko ubu ngubu nibwo ngiye gutangira ariko ubusanzwe mfite indirimbo eshatu hanze zimaze gusohoka zifite ama video ese kubera icyo umuhanzi musaba gufata pose yo kugira ngo ategure ibindi bikorwa ntagashobora gutegura ibikorwa mu kazi ariko akazi n'ubundi abagomba kubakora ni ukuvuga ngo music ntago biba byoroshye kwa urumva biba bigusaba amafaranga bigusaba gutegura kandi kuvuga ngo ugiye gukora album ntago ari ikintu uravuga ngo urakura ukwezi kumwe icyumweru kimwe wapi bisaba nyine igihe kinini uri gutegura ukorana n'aba producer kugira ngo uzaconnecting n'aba producer barenga batanu icumi icyarimwe biba bigoye niyo mpamvu nyine bigusaba kubanza ukazitegura iyo ari big project nyine ufite urumva n'ama video byose uri kubifatanya naho wajya kugera ku gihe cyo kuzisohora bikagufasha nyine kubika stress yo kuvuga ngo shootinga ukaba ufokasinze nyine kuri promotion yonyine yatangiye niyo nzira njye nari nahisemo kuvuga ngo mbanze mfate pause negure ubundi nzasohore nyine ibintu bifite quality nziza abanyarwanda mbahereze ibintu nyine biteguye neza ariko akomeje kuvuga ngo byagutwaye umwanya kubera ko wagombaga kuza ugakora ikintu kimwe ukongera ugasubira ukagaruka nyine ubu ngubu ariko ukavuga ngo album yarangiye gukorera hanze biragoye cyane ntabwo ari ukuvuga ngo gukorera hanze biragoye ariko njyewe indirimbo zivanze mu cyongereza ariko nyine icyo nshaka ni ukuvanga n'ikinyarwanda niwe nyine ko murabona I am trying my best naje hano simwavuze ngo ntacyo mperutse kuvuga sinagiye mu mahanga niga ikinyarwanda ubwo nimba warakize nk'iyo umuntu avuze ngo indyarya ihimwa n'iryamiriza bavuze ngo iki ngo iki indyarya ihimwa n'indyamiriza nabimenya nyuma ni ukubanza amagambo make ya make icyo ni ukuvuga gusa nyine njyewe binyoroye kuko nyine yavuze nakoze album yanjye nawe yakoze iyiwe ariko nyine dufite indirimbo muri album yanjye tuzakorana hamwe kugira indirimbo ntabwo ari ukugira usanga uragenda ukabipanga mu kwezi indirimbo it's something you have to feel over the time it might change from experience from ibintu byose wakora so ukoze album wawihutisha ukoze album usutitonda it might be something that you are not connected to it kandi njyewe wahongeza ubu nyine nimba mpayindirimba amagambo how do I feel about those words not just sing it nibyo nshaka gukora nibo biba binyoroye kuza mu rwanda and sometimes ntabwo mba nzi ikinyarwanda kiri trending cyangwa amagambo mvuga hano so coming here back home nkagira bene wacu bakamfasha nibyo binyorohera cyane ngira ngo twese tunakomerezaho ariko twabwiye abantu yuko wahinduye izina kubera iki wahisemo guhindura izina ukava kuri Ishimwe Manoah ujya kuri Alec Bulan this is a beginning mwitegure kuri Ishimwe Manoah nkomeje gukora fashion nkomeje gukora biriya bya chevery ariko nyine ibyo nashatse kwerekana abantu ningira ninyita Alec Bulan that means music only ibindi bikorwa nzoguma mbikore kuri Ishimwe Manoah naho Alec Bulan ni muziki gusa niyo mpamvu ubwo Ishimwe Manoah ni ryo zina ryawe bwite ababyeyi baguhaye cyangwa Alec Bulan ni ryo zina bwite ryawe ababyeyi baguhaye Alec Bulan bisobanura Africa bisobanura kuko njyewe impamvu the plan that I have is to work with as many African artists I am inspired by African music kuva hano mu Rwanda muri South Africa muri Nigeria muri hose nibyo nshaka gukora muri muziki yanjye nagerageje no kujya ku ma Instagram yawe njya kuri Instagram ya Ishimwe Manoah ndabona amapost ariho hari post yatuye gushyiraho ku itariki 14 z'ukwezi kwa munani yavugaga kuri genocide yakorewe abanyamurenge ku itariki 13 z'ukwezi kwa munani ino genocide yanditse mu mateka iri yanditse ku buryo nyine yemewe izwi nk'uko tuvuga genocide against Tutsi mu Rwanda ya Jewish n'izindi zigiye zitandukanye nicyo navuga nyine biriya byabaye 20 years ago abantu benshi barabizi ni nararokotse nyine mu Gatumba ariko nyine ubu nyine maze gukura ndi umusore icyo nize gusa ni ukubabarira abantu ngakomeza ubu nyine urabona ndacyari hano uwagerageje nyine ntabwo byaciyemo
ni ibintu nyine ugumukomeza nyine kumenyesha abantu bamenye ibyabaye now jewe I have here in my heart kuboko rya joro njewe it was a beginning of a new life aho kureba ubu nyine mvuga ni ibyambayeho it was a chance to start over so that's why every day I live my life as there is no tomorrow aho kumanicha ni minded ibyabaye mbaye ni yabaye muri 2004 August 13 yabaye nyine twa turi Burundi mu gatumba kuko ni international ni genocide iba recognized kuri international level icyo novuga yari ri massacre aho kuvuga ngo genocide kubera genocide it's a long it was 4 hours ariko nyine aho se bari abanyamurenge every August 13 bari cara nyine bakibuka nyine byabaye n'ubu nyine abari muri America barabikora utangiye kubona nyine abanyamakuru abo muri politique muri American hose batangiye kubijamo kubyumva ariko nyine bukeya nabyo I think we're going to get there okay that's very nice kabisa ni sawa cyane tugaruke mu muziki n'uri twe tuvuga imyidagaduro muri rusange nakaba kanyuzemo muvuze yuko ufite album ugiye gushyira hanze ndetse na Prince na afite album agiye gushyira hanze urateganya gusubira muri America ryarize kuri iki cyumweru pardon nzasubira kino cyumweru izaba yarasohotse se cyangwa izaba itarasohoka album ntizasohoka kera kubera ubu nyine hari abantu nyine twa dukorana baba mfasha byose niyo mpamvu navuze mbere igihe naza mu Rwanda byari kubereka kuko mfite ububasha gukorana nabo ku buryo nyine kubereka niba investing muri muziki yanjye do I have what it takes ubu ngubu I have shown that to them nuko nyine ko ndakorana n'abantu batandukanye so I don't make a decision myself ariko indirimbo ya mbere kuri album izasohoka nakoranye n'uyu nguyu izaza ku minsi 24 y'uko kwezi niyo video yeah kuri nzoba narasubiye okay ariko nyine dufite video dufite indirimbo dufite n'ama dance ejo nyine twa turi muri studio twa dukorana n'aba dancer beza mu Rwanda nyine kwitegura byose byashobotse kuko aho kugira ngo dukireme imwe bimwe tugende twatugira ukore byose n'Imana nuje gusohora indirimbo ubu bifite byose ready okay ni sawa none suko ngo indirimbo nizisohoka warasubiyeyo promotion yazo nta kuntu izakugora cyangwa ntago byongora abo twadukorana I believe they I mean good hands abo twadukorana bazi ibyo baba bakora nje ndu muhanzi ndaririmba nga producing music ibona aba promoter bazi akazi kaba aho kuva nje ngende muri ibyo bya promoter ndeka babizi kubikora bagiye kwishyura ibyo babikora niyo mpamvu ndafite ubwoba ko nyine ndabizi kuko I mean good hand ubu uze gutya mari hari n'abatagomba kujyamo niba ufite amafaranga aravuga ati ngiye icyo nkora no kuririmba hanyuma aba promoting aba promoting hanyuma rata ari ufite management ni afite management ubu nyine twadukorana bayita Chorus Music nibo nyine imiziki yanjye na indivizina nibo twadukorana hamwe ikorera mu kihe gihugu ni muri America ariko uwo twadukorana bava muri Ivory Coast so baracyari abanyafurika ariko ntabwo ari abanyarwanda twadukorana niyo mpamvu mvuga nyine ibyo byose mpa inkora ngiye kubikorera hariya ntabwo nogira mu kinyarwanda ariko nje mu rugo hano mu Rwanda biranyemerera kuguma kuvanga ikinyarwanda n'icyongereza mu ndirimbo zanjye nicyo kintu nje nshaka wavuze yuko ishimwe Manoa urikoresha n'ubundi mu bikorwa bya bindi bisanzwe harimo charity ndetse na fashion muri rusange gukorera fashion muri America umuntu ashobora kubigeraho gute ni igihugu kinini kugira ngo uzahure n'abantu ni gute ushobora kugera kuri standard yo kuba hari icyapa nabonye wari uriho ahantu muri America niho muwe mugi nari ndi muri Beverly Hills Los Angeles Hollywood uri ku kwezi kwa kabiri uziko muri America baza bagira Black History Month nakoranye na company bayita Arrowbook baza bagira ibitabo nyine byo kugira nibo nyine twagiranye photoshoots niyo navuze byanejeje kubona nyine umuntu wakuriye mu nkambi ugiye nyine mu muhanda ukabona billboard yawe nyine so biriya bya fashion nabyo ndagumzaguma mbikore andi shimo Manoa ariko no kubanza nga music niyo priority ibindi byose bizaza bizana na acting zaguma mbikore ariko mbere narabivanga cyane bikangura nyine no kureba kiri priority n'igikurikira ngagira so iyo nta ikora music nzo nkomeza ngire acting ni na modeling ariko ndi hano mu Rwanda mpangira ibindi nzo nkomeza ngire music modeling se none se muri America biroroshye nibyo ndi kuvuga ngo ni igihugu kinini maze imyaka 10 maze imyaka 10 ntuye muri Hollywood so nje bimaze kunyorohera nibyo natangiye ntaraza muri music ya niyo mpamvu nabikoze nyine ubona uko twambara nibyo biradufasha cyane ubwo nibuze ko uri umu actor ni he film ho ari film ya source already nyine wakinnyemo
Hari amafilime menshi ariko uko navuze nyine iyo mpangira acting ngira mo ndi background nyine ibintu bitari kubera ngiye muri acting nukuvuga na mandeka kugira music ubu nyine niyo zatangira kubikora mostly with a student project ibintu byose mpangora ariko mostly ama TV show niyo mba ndimo ama TV show urebye iriya filime ya Lady Gaga nimba ari The Star Is Born nari ndimo Young Sheldon zigiye zitandukanye ariko nyine nari ndimo for season 3 episode zirindwi mu ishuri nyine mu ishuri ariko ikintu nje nashatse gukora cyane cyane ni modeling iyo ntayi gukora modeling makora ibyo ngiye bitandukanye twakomeje kugana ngira ngo icyapa ni na kiriya Black 365 biriya ni bishyi Iria ni kuri Black History Month. So you are black 24 umwaka wose. Being proud of being black. Yari ni kuri Black History Month. Nyine yamaze amezi abiri. Iri muri Beverly Hills, Hollywood. Amezi abiri. Are you getting like paid kubera ko bagushyize kuri ra billboard? Ngo gupaying. Baragupaying. Sinzi nzaba batse. Muri Beverly Hills noneho. Ese Manoa, iyo ni misatsi yawe cyangwa ni ni misatsi yanje ni njye niyo mpamvu igihe naje hano nta musatsi ariko iyo tabi yawe biri kuri njye ariko maze kuwukoza umusatsi no bino wanje none se ariko Brenda wuguze nibyo nende kuvuga ati iyo tabo wawe uri kuri njye we umusatsi wanje mbere nagiye kugura amagi ejo bundi mbaza umuntu ucuruza amagi ngo ayo magi nayo ngo aya ntago aranjye nayo inkoko No, Aho musatsi ndakoreye hano mu Rwanda nyine nibagiwe abantu nagiye kukora ariko nyine oya ntabwo bamamariza ati ntabwo bakwishyuye ariko bagize neza cyane ngaho batubwiye ni kimironko hahandi sinzi ahubwo nge nguma kugenda Kigali sinzi yegereye hariya mu mujyi hariho arena urina iriya nshatse bagize mu mujyi hafi ya arena ahantu nyine wowe Niba guma kuzunguruka ari abazahabona. Nzanye mbona ko. Okay. Tari ubwo ni mu mugi hafi ari numanutse munsi ya convention ubwo nyine hafi yo mu gatsata. Nta ko ubwo naho ngo bizigiye. Ni sawa cyane. Ubwo impamvu nyine ariko baje kunyuje imisatsi bikunda kuvugwa cyane muri fashion. Yuko ari washobora kuba harangwa imibare cyangwa se ibigaragaza umuntu ko ashobora kuba ari muri LGBTQ. Okay, ari bani misatsi. Wo ubyumva ko nta kibazo ko umutipe yashyira imisatsi menshi akazishyiraho. Nta kintu wabitwaye. My friend, njewe ndi umu artist. Akazi kanje ni ukugira art abantu nibavuga bazohera bavuga mfite ibintu byinshi bigiye kuza nibagume bavuga ntabwo bazaceceka ntabwo bazaceceka nibaceceka bacecekeke nibadaceceka nzoguma nikorera ibyanjye none wowe nta kintu umuntu ishinyo yakuvuga nta kintu gishobora kugutwara none se ni kirandiha I focus where there's money abantu baravuga baravuga ni ndeba muri bank account amagambo yabo atangiye kundiha nzoganira nabo nibyo byiza none se mwebwe abantu hari umuntu wamvuze ngo wanze kuvuga yaheze okay none se ntabwo ndi munda mwa mama wewe bagume bavuge niyo mpamvu waje wewe kuvuga none ngo bivuze ngo ushobora no nta kintu utakora kugira ngo ubone amafaranga niyo bakuvugaho ibiki reka tuvuge nk'urugero nka filime z'uruko za Sony azuronga ziguha amafaranga ushobora kuzikina mu gihe n'ubundi bakuvuze kandi back account yawe iri kuzamuka je ndi umu artist ngira muziki ngira fashion ngira TV nibyo bimpemba nayo ibindi nyine bikurikiranye ibyo abantu bazogira story bazoguma gukoza ibyo ni ibibazo byawe ntacyo nawe gutwaye ntacyo byomarira gusa umutima ukomeye narababaye cyane ariko ubu nyine muzi igorada nta mwanya nta mwanya wewe ubwo wone usubira muri Amerika uzansurize Sheldon inde Sheldon Young Sheldon Young Sheldon ahubwo nzokuramutsa Trump niwe nyine tuzaje gusangira ni uncle wanjye Igorada. Ugwa siri ku ruhande rwa Trump. Ku ruhande rwa Kamala uri ku ruhande rwa Trump. Bombi. Uri hagati. Ni bantora kuba umupresida niyo nzobagira iruhande ariko ubu nyine bombi nta kibazo. Nta kintu bitwaye. Ni sawa cyane. Prince, wowe indirimbo zawe zindi ziri hanze ziri ku yihe platform? Umuntu azisanga he? Ku platform zose ngenda zikoresha yaba YouTube, Apple Music, Spotify, zose ndazikoresha. Amazina yanjye ni Vex Prince.
kuri YouTube na Instagram ahantu hose ni Vex Prince indirimbo zanjye ujyaho ukahita uzibona zose ya nizo platform nkoresha afite na website ya mfite na website nayo icaye ibikorwa byanjye nzajya nyuzaho n'indirimbo zanjye harimo na album nahoze mbabwiraho nayo izaca izabanza kunyura kuri website yanjye byose nyine mbere yuko isohoka wagira ngo mano hari blani hari nk'amafaranga ariko gushora murumva ngo naza kwibaza kano ka website turatandukanye ariko nyine iyo ukoranye n'umuntu ufite icyizere nabizi kuko ibyo yakora none se nari kuja gukorana nawe ntamwize so bisobanuye kuko nyine hano mu Rwanda icyiza nyine ni ugukorana na bene wacu watera imbere bagatera imbere batera imbere nawe ugatera imbere ariko umugambi nje n'uyu dufitanye ni ugutwara indirimbo mu Rwanda tukazijyana no mu mahanga tuzaguma turi imbere hano mu Rwanda ariko dushaka n'abanyamahanga bategeye n'indirimbo zacu niyo mugambi dufite indirimbo nyine zikava mu Rwanda tukazijyana muri Afurika muri wese yaturuka Europe n'andi hose agiye atandukanye Okay, ni sawa cyane. Bivuze ko kugira ngo zijyaho hose mu Rwanda bigomba kuba byakoze fresh. Ya mu Rwanda urumva ntabwo wajya guhera hanze n'undi ijya kurishera ku rugo. Ni guhera mu Rwanda ariko focus nyine ari worldwide. Bivuze ku bintu bya charity. Ugira ikintu bitubwira kubera ko abanyarwanda ntabwo ubushize warabivuze. Icyo nje navuga gusabije kuri charity nakuriye mu nkambi. Ukuriye mu nkambi abandi baradufashije nanjye nyine nshaka kugira ububasha ngere ahantu mfite opportunity gukorana n'abantu tukaza dufatikanya nyine tugafasha ahubwo ibigo by'abana tugafasha you know giving back to the community harabanzi benshi uragenda wagira umugisha ukibagirwa wavuye njye wanavuye navuye mu mateka ago none ubu nyine nitangira gutera imbere nshaka aho gufasha bene wacu muri community never forget where you come from icyo nshaka gukomeza kuzagira mu buzima ni sawa cyane ngira ngo n'igihe ntabwo kiba kiri ku ruhande rwacu Brenda ngira ngo twafasha time tugashimira Alick Blani ariko tukabashishikariza kujya kureba ibikorwa bye kuri YouTube yitwa Alick Blani Alick n'ubundi ni A na R Blende na I na Alick and Kama Alick without the M Bulani and Kamulani ariko nyine A L I K BULAN music Moresha Alick Blani music on hose YouTube Spotify kuri Instagram kuri YouTube no kuri website yanjye nyine ugiyeho ibifite link zose nyine nkoresha ni www.alickbulan.com ni sawa cyane ngira ngo na Vex kandi nawe afite website afite n'indirimbo ziri hanze yitwa Vex Plains nawe mwagenda muga check out product ze indirimbo za cyane ziye zitandukanye kandi badufite album bazashyira hanze mu minsi iri imbere muzatubwira kugira ngo tubwire abantu uko byagenze kandi yumve batubwire uko bimeze si fresh kabisa mwakoze cyane reka DJ mu adoreza karuko gato y'akumuziki ngira ngo yashyiramo imwe mu ndirimbo zabo ngaba ari hano hanyuma twe turacyahari amakuru acyahari abashinzwe baracyahari The Choice Live